Reka tubahe ikaze mwese mukomeje gukurikira gahunda za Buhuru Boy TV. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe akamaro gakomeye cyane ka tangawizi ku buzima bw'ikiremwamuntu cyangwa se ku buzima bw'abantu bose muri rusange. Mwibutsa gukanda subscribe aho ngaho hasi handitse Buhuru Boy TV, kugira ngo aho ngaho hasi h'umukara, kugira ngo buri munsi tujye tubana mu biganiro byacu. Tangawizi ni igihingwa cyakoreshejwe kuva kera mu buvuzi bw'umwimerere, haba mu bihugu byo muri Aziya, Afurika ndetse n'i Burayi. Si isosi gusa yo kongera uburyohe mu biryo cyangwa mu cyayi, ahubwo ni n'umuti kamere ufite imbaraga zikomeye ku buzima bw'umuntu. Reka turebere hamwe rero akamaro kayo k'ingenzi, nk'uko tugiye kubireba hano muri iki kiganiro nyine. Icya mbere, tangawizi igabanya ububabare bw'imitsi. Ni ukuvuga ngo tangawizi ifite ibyitwa gingerol na shogaol. Ibi ngibi bigabanya ububabare n'imvune. Abantu bakora siporo cyangwa abafite ububabare bw'imitsi bayifata kenshi mu cyayi cyangwa bakayivanga mu biryo. Icya kabiri ni ukuvuga ngo tangawizi ifasha kugabanya ibicurane n'umuriro ku bantu bakunda gufatwa n'inkorora cyangwa se ibicurane. Tangawizi ni umufasha ukomeye muri izo ndwara tuvuze. Tangawizi kandi ifasha umubiri gushyuha no kurwanya udukoko dutera indwara. Icya gatatu ni uko tangawizi irinda iseseme n'izindi ndwara zigiye zitandukanye. Indwara zishobora gutera iseseme. Abantu bakunda kugira indwara zishobora gutera iseseme bakunda guhabwa icyayi cya tangawizi kugira ngo bagabanye iyo myitwarire. Icya kane, tangawizi irinda indwara z'umutima. Tangawizi ishobora kugabanya umuvuduko mwinshi w'amaraso no kugabanya ibinure bibi mu maraso, aribyo bita cholesterol. Ibi bituma umutima ukora neza kandi bikarinda indwara zawo ziterwa n'imiyoboro y'amaraso yifunze. Icya gatanu, tangawizi ifasha mu igogorwa ry'ibiryo. Abafite ibibazo byo kubura ubushake bwo kurya cyangwa kuribwa mu nda nyuma yo kurya, tangawizi bafasha gutuma igogora rigenda neza cyane. Gufata icyayi cya tangawizi nyuma yo kurya birafasha cyane. Nizere ko ibi bintu murimo kubikurikirana tanu kwa tanu. Icya gatandatu, tangawizi irwanya imihangayiko n'umunaniro. Aroma ya tangawizi iyo ihumetswe cyangwa ifatanyijwe n'ubundi buvinyu ifasha ubwonko kuruhuka no kugabanya stress. Ni imwe mu miti ikorwa mu buvuzi bw'umwuka, aribyo bita aromatherapy. Cya karindwi ni uko tangawizi ifasha amaraso gutembera neza. Iki ngiki ni icya karindwi, ifasha amaraso gutembera neza. Ni ukuvuga ngo tangawizi irimo ibintu bifasha amaraso gutembera neza, bityo igafasha kurwanya umunaniro n'ubusumbane mu mikorere y'umubiri. Icya munani, ifite ubushobozi bwo kurwanya mikorobi murabyihanganira ni Ikinyarwanda, yica cyangwa se igahagarika gukura kwa mikorobi nyinshi n'udusimba dutera indwara. Niyo mpamvu kandi ikoreshwa mu miti kamere yo mu nda cyangwa mu kanwa. Icya cyenda, Tangawizi ifasha abagore mu gihe cy'imihango. Abakobwa mwigire hafi tubikurikirane. Icyayi cya tangawizi gifasha cyane mu kugabanya ububabare bw'imihango, kinafasha mu kugabanya umunaniro no gufasha ubwonko muri icyo gihe. Icya 10, tangawizi ifasha mu gusukura umubiri, aribyo bita mu rurimi rw'amahanga detox. Iyo uyifashe buri gitondo mu mazi ashyushye, reka turebe, iyo uyifashe buri gitondo mu mazi ashyushye ugashyiramo n'indimu, ibi ngibi bifasha umubiri wawe gukuramo uburozi no gusukura umwijima n'impyiko. Umwijima n'impyiko, reka mbisubiremo, umwijima n'impyiko. Uko wayikoresha neza, hano tugiye kukwereka uburyo wayikoresha neza. Fata icyayi cya tangawizi, nsubiremo, fata icyayi cya tangawizi, noneho ucemo uduce, shyira utuyiko duto twa tangawizi y'umufu mu biryo byawe bya buri munsi. Ushobora no kuyivanga na karikama, sinzi ngo ni iki, karikama cyangwa ubuki kugira ngo wongere ingufu z'ubuzima. So reka tube dusoreje ahangaha, mwibutsa gukanda subscribe aho ngaho h'umukara, aho aha hasi aho h'umukara handitse subscribe, kugira ngo buri munsi tujye twibanira mu biganiro byacu bigiye bitandukanye. Ndabakunda cyane, nizere ko ibi bintu mugiye kubikurikirana kugira ngo mugire ubuzima bwiza. Reka twongere duhure mu biganiro byacu by'ubutaha. Mwari kumwe na Olivier over ngo over iri zina rirasekeje. Reka twongere duhure mu biganiro byacu by'ubutaha, ndabakunda cyane.